Malam, sah. Jauh, mana? Kukui fatanya. Namu mesari ko cane cane. Kukui fatanya nomor jango. Wa aruzia inyum arumuryango uwebwite yari yubatse na mu bashakanye Richard Masozara ndetse n'abana be babo arababyara inyumba arababirimwe ari n'ababyara Richard Masozara n'ababindimwe nagira ngo mbabwira ko twifatanyije namwe kugera aha rero hari urugendo rw'amezi make ashize ariko nanone bitewe n'inyumba imiterere ye yamaze yahereye mu kwezi kwa kabiri mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka inyumba yagiye ku rugendo yaratumweho ajyana n'abandi bayobozi b'igihugu harimo na Jeannette bigeze muri Amerika aho bari bagiye kugira ngo bari bagiye ku prayer breakfast muri aho bagarukiye Jeannette aza kumbwira ko yabonye inyumba arushye cyangwa akeneye gufashwa kugira ngo kandi avuga ko abona we ko atabyumva cyangwa atanabyitayeho akomeza agakora akazi gusa aravuga ati ariko narabimubwiye ati narabimubwiye ngo ugire ugende buhoro gato ubanze uruhuke cyangwa ushake uko wafashwa araza arabimbwira aho mpuriye na inyumba nyuma yaho mbivugana nawe ndamubwira ngo mubwira ko ba hari uwambwiye ko akwiye kuruhuka atameze neza cyangwa se akwiye kwivuza ariko kandi agaragara nk'utabyitayeho kubera ko akomeza agakora gusa akitanga ntashake uko yaruhuka twumvikana ko icyo kibazo azagikemura
ariko ibya nyumba arakomeza nti akemura ibindi ajya akomeza akemura ibindi nti akemura ikibazo kikimureba mu kwezi kwa gatatu turi mu retreat y'abayobozi ba guverinoma bakorera muri leta nabwo arongera ahura na Jeanette aramubwira ati nakureze ko utiyitaho ujya mu by'akazi gusa ntiwiyiteho aramubwira ati n'ubu ndakurega ati nongera nkurega ati kuko tugiye kubanza kwiyitaho hanyuma ugashobora gukora imirimo nabwo arongera arabimbwira aramubwira ati nanamubwiye ngo ndamurega birongera bimba bigeze mu kwezi kwa gatanu arongera afata inzira ajya ku kazi nanone icyo gihe ngira ngo yaragiye muri Amerika mu nama ya bantu bari bamutumiye n'abandi Saddleback nabwo biba nk'uko ngira ngo byose mvuga Richard agomba kuba abizi nabwo birongeraga nk'uko barongera baramwibutsa bati shaka uko wiyitaho birongera ntibyatinda bigera mu kwa gatandatu birongera arongera ajya ku kazi muri Canada nanone inshuti ze n'abavandimwe navugaga mu kanya barongera baramwibutsa nyumba bagahora avuga ati ariko nk'ubwo icyo gihe yari ari muri Amerika mu kwezi kwa gatanu ubwo yaranagarutse abantu bageze kumuhagarika avuga ko hari akazi afite ashaka kurangiza hari ibintu yagombaga kuzana mu kabineti mu mirimo yari ashinzwe kumva atakora ikindi kintu atabirangije so muri ako kwezi kwa gatandatu ava Canada abantu bongeye kumwibutsa bashatse gukomeza we ngo akomeze imirimo ye mbimenye mutumaho ndamwanga noneho iri ni itegeko ndagutegetse ntabwo uri buvaho ngaho utiyitayeho mutumaho ndamubwira ngo ntugaruke hano ukoresha amahirwe ari aho ngaho cyangwa n'ubushobozi buhari ushake uko wiyitaho niba icyo kibazo cyakemuka ndabimutegeka mubwira ko atari bugaruke hano atabikoze niho yahereye rero ashaka abamufasha aho yararaho bagerageza ibyashobotse ariko ubuzima n'abantu turi abantu ntibyashobotse nk'uko twese twabyifuzaga niyo mpamvu
turi hano uyu munsi ariko byo nabivugira kugira ngo mbereke ko byavuzwe mwanyushize n'ibyo ndi buvuge bindi inyumba cyane cyane yitaga ku kazi yitaga ku bandi yitaga ku gihugu cye akenshi akiyibagirwa we ntiyiteho ariko ibi ni iby'ubuzima twese tudafitiye ubushobozi ubwo niko yagenze inyumba ye namumenye nk'imyaka ibiri mbere y'uko RPF yubakwa ishingwa kumumenya neza bitari ukumwumva gusa ariko nari nzi abavandimwe be bandi twari tuziranye neza abavukana nabo bo nari mbazi igihe kirekire ariko we namumenye imyaka ibiri mbere ya RPF kwijyaho ni nayo mpamvu ni ya nzira itabwira umugenzi iyo bitwihanganira ngo inyumba banze agere kuri isabukuru tugiye kujyamo ya RPF imyaka 25 tuzizihiza muri uku kwezi inyumba rero ntabwo yari umusenateri cyangwa umuminisitiri cyangwa umugoverineri ntabwo ari byo ibi ni ibiza bikagenda mu buryo bwo gukora ariko inyumba yari umukada abo twita abakada ba RPF yari umuyobozi byo kuba abaminisitiri kuba ba meya ba guverineri abasenateri ibyo ni ibindi ibyo abantu benshi bashobora kubiba barabiba ariko ntabwo bose ariko baba abayobozi ntabwo ariko baba abakada ntabwo ariko bahera ko baba ideologically clear inyumba was a very good cadre she was a leader she was ideologically clear that's the difference niho bitandukaniye rero ntabwo ari ibyo by'imirimo n'amatitire ntabwo ari byo ntabwo ari by'inyumba yari ari muri ubwo buyobozi bwe yari umuntu wiyubaha wubaha n'abandi bantu akaba umuntu wiga wiga kwiga vuba ibyo atazi yubaka abantu yubaka abo bayobozi yari n'umuntu bitari ukwiga gusa ahubwo wigisha n'abandi nyumba yubatse abandi bantu benshi arabigisha abana nabo
Inyumba kandi ubuzima bwe ubwo bwari busanzwe cyane inyumba yashoboraga kubana akanabanisha n'abatumvikana n'abatabana yabaga hagati inyumba akabahuza ntabwo ari ibintu ubundi abantu benshi bafite ariko ikintu cyo kwiga cyo kwiyoroshya cyo gukora cyo kubana no kubanisha abantu ibyo ni ibintu byarangaga inyumba akagira n'ubundi butwari nabwo abantu benshi batagira inyumba iyo yamenyaga ko ashobora kuba yakoze ikosa inyumba yarazaga akabwira umuntu ati ndumva nakosheje ndumva atari byo ukanabisabira imbabazi kwemera ko wakoze ikosa ukanarisabira imbabazi ntabwo ari ibintu bisanzwe mu bantu abantu bariyemera cyangwa bakaguma ku izima bakanga kuva ku izima bakahishira ibyiza ibitari byiza bakoze cyangwa bakabyitirira abandi ariko inyumba ntabwo ariko yari ameze yemeraga ikosa rye ndetse ukarisabira imbabazi ubutwari ubutwari bwa mbere niho buhera ubutwari bw'inyumba rero ntabwo ari aho gusa bwo mu muco no mu myumvire bya bindi bigeze kuvuga Musoni yavuze yashirikaga n'ubwoba ashirika ubwoba nabyo bifite byinshi bifite akamaro inyumba kenshi mu ntambara twagize zo kubohoza igihugu kenshi inyumba yabaga ari no ku rugamba ntabwo yari ku rugamba ngo ni umusirikare wafataga imbunda nawe akajya kurwana ariko yabaga ahari akora ibindi byafashaga abo barwanaga yamubonye kenshi yewe giti cyane aho ni ku rugamba mvuga rw'amasasu inyumba ukabona ntabwo bimuteye ubwoba ukabona bameze nk'abandi bose bari no kuri urwo rugamba ubundi banabishinzwe iyo kurwana ukabona ukaba ubundi ibyabaye uvuze uti ibintu byaba yari ahangaha uko yabibonye bizatuma atagaruka ahubwo bwaki inyumba akaba yagarutse agasura abasirikare agasura abandi bose bari ku rugamba afite ubutumwa azanye afite ibyo abazaniye afite ibyo agiye kubatumikira bindi yari umuyobozi rero aho byari bikenewe hose igihe cyose byari bikenewe iyo ashobora kuba ahari inyumba yabaga ahari inyumba gukorana nawe byoroshyaga akazi muri uko kwitanga kwe muri iyo myumvire mizima yabaga ahari aho igihe waba umukeneye cyose wabaga ni ahari kandi igihe yabaga ahari wumvaga ko ufite umuntu iruhande rwawe muzima
uri butume icyo umutumye akagisohoza uko gikwiye. Yashyikiranaga n'abantu abo ari bose, baba bato mu myaka, baba bakuru mu myaka, abantu bose b'ingeri zose, inyumba aho wamutumaga, icyo wamutumaga cyose, uwo wamutumaga aho ari we wese, inyumba yabisohoza uko bikwiye. Njye ndabivuga kuko mbifiteho ibimenyetso kenshi kandi. Yatumikiye RPF, atumikira abayobozi ba RPF, aza gutumikira igihugu. Byose yabyubahirije uko byari bikwiye. Mu bintu byinshi by'ubwitange muri RPF ikivuka mu mikorere yayo, RPF ifite bike igomba kugera kuri byinshi. Inyumba yuzuzaga hagati aho ngaho habike, ariko hagomba kuvamo byinshi. Imikorere ye inyumba yatuburaga imbaraga, yatuburaga ibyo twifuzaga kugeraho ibyo ari byo byose. Inyumba akicwa n'inzara, akarara amajoro, yitanze akicwa n'inzara, yikoreye uruboho rw'amafaranga, umusanzu wo kujya ku rugamba adashobora gufataho, we kubwe akumva ko adashobora gufataho ngo yo kwicwa n'inzara, akumva ko agomba kubigezayo byose uko yabibonye. Buri kintu cyose ni uko yagikoraga. Ntabwo yari umuntu muri abo bakada, ntabwo yari asanzwe, ntabwo ari benshi nkawe. Kandi ibi byose mvuga ntabwo yabikoraga umunsi umwe, icyumweru kimwe, ukwezi kumwe, umwaka umwe, ngo ubundi abitezukeho yibagirwa akora ibindi cyangwa anyuze mu yindi nzira. Ni uko byahoze iteka kuri inyuma. Icyo cyagiye kimuranga igihe cyose, cyagiye bimuranga. Ntabwo yasubiraga inyuma nta n'ubwo. Ndetse no mu bihe bikomeye wasangaga yacitse intege, inyumba yavuze ati ibintu byacitse nimureke turekere. Oya, yahoraga ari wa wundi igihe cyose. N'aba bayobozi RPF navugaga ko yagiye yubaka n'iki nyumba yagiye aba umuntu uhuza ibikorwa byinshi n'abantu ubwabo, ndetse rimwe twigera kumuha
akazi katoroshye ko gushaka abayobozi mu gihe kibi cyane tutari tuzi aho bari. Nibuka inyumba mubwira ntigenda ushake kanaka ube bibi cyane RPF yari irimo bibi cyane. Nyumba arambwira ati sije ndamenya mpera hehe ndamubwira nti nyumba kora nk'uko usanzwe ukora ureba uko ubigenzura urabona aho uhera. Kuko aragenda ashakisha aho ahera arahabona n'uwo twamutumye aramuba. Nuko inyumba yari ameze rero ntabwo inyumba uyu munsi twaje guherekeza turaherekeza umubiri we ariko bikorwa n'umutima we byo turacyari kumwe nabyo. Biracyari hano ahubwo kugira icyo tubivanamo benshi ukwiye kugira icyo babivanamo akwiye kubimwibukiraho ntagende adusezeye hari icyo agiye ntabwo agiye akwiye kugumana natwe muri ubwo buryo rw'icyamurangaga rw'ibikorwa bye imyumvire ye ibintu bisobanutse biha abantu agaciro biha agaciro biha igihugu agaciro turabikeneye. Nibyo byagira nibyo bizagira u Rwanda twifuza kuba. U Rwanda runyura muri byinshi igihe cyose ibibi n'ibyiza n'ibigeragezo ariko ibyo byose abanyarwanda bagomba kunyuramo batagomba guheranwa nabyo. Abanyarwanda tugomba kwiha agaciro kutakiha birarenze kurusha birahenze ku buryo u Rwanda rubaye nk'uko rwifurizwa n'abandi cyangwa rugeragezwa rwaba nka wa muntu upfuye akagenda burundu adasize icyo asize inyuma. Yaba binyuranye n'iki kimenyetso ubwacyo cyo mbabwira ko inyumba nubwo tumusezeraho ubu ngubu ibikorwa bye umuco we ibyamuranze byo ntaho byagiye biri hano. Birumvikana rero ko dukwiye kumera nk'igihugu bikubye ibyo inshuro nyinshi cyane ariko ari icyo kibiranga. Mwese mwicaye hano uko mungana mwitabiriye kuza gusezera kuri iyi nyumba twibuke cyane cyane inyumba usigaye ukiri kumwe natwe turaba twibuka
icyo twifuriza ubwacu n'icyo twifuriza igihugu cyacu. Igihugu gikwiye kugira character, gikwiye kugira uko giteye ukwacyo, gihangana n'ibibazo dufite. Igihugu ubwacyo nacyo kigira uko gitera nk'umuntu, kigira umuco, kigira ubutwari, kigira kwiyubaha, kigira kwibeshaho, kigira kwihesha agaciro. Bihera ku bantu, bihera ku muntu. Mu byatuzanye hano rero ubundi by'akababaro, ariko bituviremo n'imbaraga, twongere izindi mbaraga. Nagira ngo ubwo dusabire kandi nibyo turi bukore mu mwanya uri buze, iruhuko ridashira Imana ikwiriye guha inyuma. Murakoze.